itorero ni imbaraga zitahagarikwa ndetse n'imbaraga zikuzimu ntiryarishobora. Itorero ni ryo rigaragaza ubwami bw'Imana aho dutuye, ryatoranyijwe n'Imana kugira ngo rigaragaze ubwami bwayo ku isi. Itorero ni wo muyoboro wa mbere w'Imana mu gukiza kuzuye isi, nta wundi. Amatorero menshi uyu munsi agorwa no guhuza itorero ry'ikinyejana cya mbere, itorero ryashyizweho na Yesu, bisa naho abakristu benshi bagorwa no guhuza itegeko rya mbere Yesu yashyizeho ryo guhindura abantu abigishwa. Iri tegeko ryo guhindura abantu abigishwa ni intego y'itorero kandi niyo nzira yonyine Kristo yashyizeho mu kuzana ubwami bw'Imana mu isi. Guhindura abantu abigishwa ba Kristo bitangirira hanze y'inkuta z'itorero, aho dutuye, aho dukorera no ku mashuri yacu. Uko tugendana dutumbira Kristo, tuzahishurirwa uko twakura dufasha n'abandi gukura. Uko twitangira abandi tubafasha gukurira muri Kristo, natwe ubwacu niko turushaho gusa nawe. Iyi nshingano yo guhindura abigishwa igira no ku rubyiruko rwacu ndetse ikarubona nk'abafatanyabikorwa mu kugera kuri ya ntego nyamukuru. Mu gihe bamwe batekereza ko nta kamaro k'abana mu muhamagaro wa Kristo wo guhindura abantu abigishwa, ubushakashatsi buvuga ko abana n'urubyiruko arizo mbaraga zizewe kandi zikomeye mu kugera ku ntego mu gihugu. Ntibahabwa agaciro n'itorero, bakeneye kongererwa imbaraga. Nta wundi muyoboro uhari, ni umuhamagaro wa buri wese mu itorero rya Kristo. Ku myaka 11 kuzamura, ntibakwiye kuba banyabwingendaho, ahubwo bakwiye no kubera ijisho rya bagenzi babo, bakabazana mu bwami bw'Imana, mu muryango, aho dutuye ndetse n'igihugu binyuze mu guhindura abantu abigishwa nyakuri.